ipotinyine ni urabona po y'abana tu po y'abana nukuvuga ngo porta poti ni po igendanwa ni po igendanwa hanyuma noneho umugabo niba yaguhaye amafaranga yiwe yakwishyuye ibyo ari bugusabe byose ugomba kubikora harimo no kukwituma mu kanwa iyo kesi yarabaye hano muri Dubai biba ibintu birebire kandi bikomeye ku buryo abapolisi bo muri Dubai byabaye ibintu byageze no muri government abo bantu barabafunga benshi bari baturutse za Saudi Arabia ni bano barabo bari baturutse za Saudi Arabia za Liban baba bafite amafaranga baba ari abakire ku buryo udashobora kwiyumvisha kuko niba umukiriya aza akagura villa ya miliyoni 32 z'amadirham cyangwa miliyoni magana angahe aho bita za Palm Jumeirah aba afite amafaranga rero abana benshi cyane cyane byatangiriye mu bano bakobwa bo muri abamorokani akenshi bahano nibo b'indaya nyinshi indaya nyinshi hano Dubai nabo muri Morocco na Russia b'abazungu. ndaba Nigeria ego hano muri Dubai uzabona umukobwa ari kuri Instagram afite ukabona arasa neza agendera mu modoka nziza aba muri apartment nziza ariko umwuga akora ni uburaya akabwamamariza kuri Snapchat hano Snapchat iyo uyikoresha iyo uyiriho abenshi baba bazi kuri indaya n'umugabo yakuvugishije kuri Snapchat hano akenshi aba azi kuri indaya ahita ajya kuri mbese direct ahita ajya kuri topic akubwira icyo ashaka naho muri buhurire nta nubwo atinya no kukoherereza ifoto yambaye ubusa kuko njye narabigerageje kujya kuri Snapchat kwa kundi ushaka kwifatira amafilter amafoto wajya ahantu heza ntangazwa no kugenda ubu ugenda ubona ama request ariko ukabona ni ibintu by'uburaya bibera aho hano Snapchat bibera aho uburaya umuntu ba Dubai hano yambera umuhamya ntabwo ndi kubeshya niba hano harimo abantu baba za Dubai njye mpamaze imyaka ine hafite ahantu nkorera muri iki gihugu Komeza, tuguteze amatwi. abakobwa benshi rero hano kubera ubwo buraya bwafashe indi ntera ntabwo batinya gukora amanuza ama night party mumbabarire ndi muri office abantu bari bari gusakuza reka njye mu ahandi hantu njye muri meeting room mubishatse nashyiraho na video ntacyo ubwo rero ugasanga abakobwa benshi bajya mu mapati night party izo night party iyo zibereyemo usanga harimo n'utubwa utuno tubwa n'udushiwawa n'uduki ugasanga hari n'abakobwa atwita chiwawa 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 tw'abameka chipapi munyonyo turi twa tubwa nyine tuba turi tunzinya baratubarongoza ugasanga umukobwa muhaye 25k dirham ni amafaranga menshi ushyize mu manyarwanda akemera kurongorwa n'imbwa njyewe reka nkubwire hari umwana wo mu Nigeria hano yari afite umu boyfriend uturuka muri Cyprus baje gukodesha inzu muri kampani yacu ewana bishye one check in one check hano muri downtown kuko ofisi yacu iherereye hano muri downtown mbaza umukobwa ndamubaza ndi se uyu boyfriend wawe ni kuko tukubaza information zose kontra turayishyira mu mazina yande n'ibiki n'ibiki umugabo arambwira ngo muyishyire mu mazina yanjye in case uyu mukobwa ari bumuzanire ibibazo ndamukicking out ndanyire ndamwirukana mbaza umukobwa ndetse akazi ukora ni akahe arambwira ati wapi njyewe ndagenda nkaguma mu nzu any service asho i service yari yose akeneye nkayimuha arangije arambwira ngo yazanye n'abagabo batatu b'inshuti ziwe barangije bamuraraho ijoro ryose ariko ntabwo byamubujije gutwara amafaranga ibihumbi ijana by'amadiramu ni amafaranga menshi ku mwana w'umukobwa utagira ikintu akora mu gitondo nta kindi kintu akora abyukira muri Burj Khalifa Dubai Mall agafata amafoto nta kindi kintu akora abanyarwandakazi batangira kuza kubona njya mpabona n'abanyarwandakazi kandi nzi b'abasirayi queen birirwa biyamanza aho ngaho kuri ntuza kuri YouTube ndababona I am telling you hari restaurant nyinshi bajya bariramo hano za Dubai Mall navuga amazina yayo meet your Mike Sanjake my friend we are here turimo gufata testimony kandi hano harimo no gukebura ari ne mbere yuko avuga yanyandikiye yamaje kunyandikira fata umwanya wo kugira ngo tumutege amatwi
fatisha amahere muno kuvugiramo. Yes. Yeah, aha hano harama ushaka kubona indaya zituruka mu Rwanda abaslay queen ukabona nabagabo bari kumwe. Wazasura ama na ma restaurant yitwa za doll aba muri Dubai Mall za Selavi ha na Dubai Marina naho ariko cyane cyane hano downtown niho bakunda kuba bari. Ugasanga hano ikibazo cyaravutse abanyarwanda kazi abagande. Baba ikibazo muri Dubai kuko usanga yugiye hano harahantu barangurira abanyarwanda benshi yo baje guhaha bita zadera iyo ngiyo usanga bo banahagaze ku muhanda amadira mu 20 none ukabaza umuko nge hari umukobwa nibarije ubwange ndamuhagarika ndamubwira nti mbabarira umbwire niba ushaka kazi ngewe nkaguhe muri company yacu bari bakeneye umu office boy umuntu utanga icyayi ukora coffee ibintu nk'ibyo ngiye ndabwandi nawe wabikora uzukuntu yansubije yarambwiye ngo ntago nshaka kwirirwa ngo nkorera abantu meze nk'umugaragu ndangije ndamubwira nese ari ukuba indaya ari no kuba umugaragu wahitamo iki nge nkeka ko ikintu gikurura uburaya harimo n'ubunebwe harimo no gusuzugura umurimo wari wo wose umuntu aguhaye kandi utanga amafaranga cyane cyane hano mu mahanga njyewe naje muri Dubai ababyeyi banjye barambwiraga ati oya ntago bishoboka ko wajya muri Dubai abantu bose bagiye muri Dubai babarindaya ubu urumva icyasha dufite bazi ko abakobwa bose bari muri Dubai twese twabaye indaya kandi twe dufite career bikatwicira izina aya abasireyi kwini b'abanyarwanda bazina bakaza bakabeshya abana b'abanyarwanda ngo barakora aya mafaranga bayakura mu busambanyi nge mbihagazeho 100% nago uzambwira ngo umukobwa yubatse etage ya 500,000 atasambanye erekana niba kuko hano muri Dubai ufite business ubugomba kuba ufite trade license urumva nta trade license ufite uzanye n'umugabo arakujyanye muri Dubai morago araguhaheza Louis Vuitton zaki zose n'ibiki ugeze mu Rwanda uraruye umwana w'umukobwa nuraruye umwana w'umukobwa azashaka kuba nkawe ashaka amafaranga mu buryo bworoshye namara kuyabona mu buryo bworoshye nibwo azatangira ku implementinga ibyo abona mu mahanga aho ngaho mu Rwanda atangira avuga ati kuko hano muri Dubai hari utubari hanakabari kaba Marina Dubai Marina okay winjiramo muri couple gusa iyo mutari couple ntibashaka kubemerera kwinjira kuko haba harimo abakobwa bambaye uko bavutse nk'ibyo ngibyo byo mu Rwanda nukuvuga ngo utari kumwe n'umuntu nago bashobora kukwemerera utari umugore n'umugabo ntago bashobora kukwemerera rero hari ibintu byinshi barimo barakura inaha bakabizana mu Rwanda kandi mu Rwanda ibyo bintu ntabwo narimwe leta y'u Rwanda ishobora gushyigikira ibintu nk'ibyo kuko birimo birica abana b'abakobwa sida yabaye nyinshi hano muri Dubai nyinshi bimwe bishoboka kuko nk'ubu ngubu UAE United Arab Emirates yakuyeho irimo irabaninga amaviza mu bihugu bitandukanye za Maroc za bino bihugu kuko harimo abakobwa b'indaya nyinshi ba Maroc aba Rusia abanyarwanda aba Nigeria abo bakobwa rero b'abanyarwanda kazi b'abasireyi birirwa baza kuma YouTube bakavuga ngo bafite ama business bajye batwerekana ama trade license basa abana bacu bavuga ati dufite role model akora iki ngiki role model wacu afite many business ariko urajya kuri Instagram urabumwe uguru umu influencer umu influencer wahehe uraza hano ugasambana n'imbwa uraza bakakwituma mu kanwa kuko porta pote na amafaranga menshi nibo umwarabu yaguhaye miliyoni iye imwe hari ubuhamya no kuri YouTube nuko YouTube ishobora kwenda yarasibye iyo video simbizi nimbona link ndibuze kuyohereza Godfather Alebe umwana w'umukobwa yarimo aratanga ubuhamya w'umu Nigeria avuga ukuntu bamuneye mu kanwa akaba birwaye kugeza isaha bafite ikibazo cy'ihungabana n'ubundi burwayi bamuteye kubera icyo kintu cyamubayeho ntabwo aya mafaranga bakora mu buraya abashimishije ahubwo aba bakobwa bita ngo naba influencer nibabwiza ukuri abana b'abakobwa babafatireho urugero niho hazaturuka abangaba barara bambaye ubusa imbere y'abagabo ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye ubwoba aba basireyi nibagabanye kuza Dubai batwicira amazina twe dufite career njyewe nakoze muri RBA
ndi umu producer w'ikiganiro waramutse Rwanda. Mvayo ngiye kwiga China, mbona masters, mpita nizira Dubai, ngira amahirwe mbona akazi, mpindura career. Ariko abantu baza Dubai b'abakobwa, buri wese bakumva ko umukobwa suri Dubai yaje gukora uburayi. This is not acceptable. Ntago ibintu tuzabyemera. Leta nifata umurongo ukomeye mu gihe bagiye guhereza visa aba bagiye muri immigration bakabwira umukobwa tugiye Dubai nabanze yerekana ikintu agiye gukorayo, yerekana umucuruzi bavuganye ugiye kumuhahira, yerekane buri kimwe cyose, yerekane ibyangombwa byose babanga ariyo byose. So rero twifata abantu batoya ngo aribo tugira victime ngo tutwana ngo turimo ngo mu gisimenti warebye abara hari VIP nka video na hayo Godfather nanze kuvugira hejuru nakabaye nayishyize hano nuko nasanze hari imishusho ntakwerekana. Urakoze cyane anyano legend open you. Urakoze cyane Godfather. Ndewe ntabwo ndi buvuge byinshi ndaza nunga mu byo kureshya aramaze kuvuga. Ubu nibona impamvu uburaya bukomeje gufata indi ntera mu Rwanda. Icya mbere ni government policy ijenje. Hari audio kare numvise. Yawe muri bariya abakobwa babashije gucika hariya. Bavuga ngo n'ubundi leta iyo bafashe irabajyana ikabafunga icyumweru kimwe, ukwezi kumwe, deni bakagaruka bagakorera amafaranga yabo. Ese ubundi leta yari ikwiye kubanza kwiga. Ese abakobwa nubwo turi kubafata tukabakura mu mihanda tukabajyana nk'ibyo bigo ngororamuco, ese nibagaruka barajyayo? Ese nibagaruka bafite amoccupation bari bujyemo? Naho kubafata ukabajyana ukongera ukabagarura bakirimo barakorera amafaranga n'ubundi, ubwo tuba bino bintu byabo harimo amafaranga menshi cyane. Ejo bundi hari aho nagiye hano KZN mu kabari, none usanga byafashe indi ntera baravuga ngo Las Vegas ni ibiki bihabera. Ku winjira rwose ugasanga abana b'abakobwa bambaye ubusa buri buruko bavutse, abagabo nabo barimo barabamenaho amafaranga kuko ibyo bibuno byabo ni ibindi bintu leta yonyine niyo yagafashe iya mbere. Naho kuvuga ngo umubyeyi se arakora iki? Umubyeyi arakora iki kandi umwana ari uvuye mu rugo ajya gukorera amafaranga kandi akaza yanzanye? Ahubwo leta nishyiremo ingufu ivuga ati n'umwana nitumufatira muri iyi ngeso turagenda tumugorore deni, nyuma yo kugororwa turamushakira na occupation araza agahitiramo umwanya wo kongera gusubira muri bwa buzima yarari. Murakoze. Bo kugira ngo twumve n'abandi ngende numva ibi bintu muvuga by'abana ngo bicuruza ngo abakobwa ngo bajya mu bubari ngo bakobwa, byangiza iki kuri leta? Bitwaye iki leta? Leta abo bantu muvuga yafunga izo ndaya yabafunga bashinje ikihe cyaha cyanditse muri iri tegeko ngo mwabaye indaya? Sanja ubibajije nabi. Leta erega ni njye nawe ni abaturage bishyize hamwe. Ariko ibintu turebe hari abantu bajya baza bakanenga leta ngo leta ngo yagakoze leta. Hari ibintu biri na tirere mu bantu bigezweho ku isi nka bya bintu by'ubutinganyi n'uburaya n'ibiki n'ingeso n'irari ry'amafaranga. None se abo bakire muri kuvuga batamena abo bana amafaranga babe mu mihanda barayabamenaho, ni ku isi yubatse na hano ni uburaya. Ariko iki kintu cyose kandi narabikubwiye, ese kubera iki mushaka gukompara igihugu n'ibindi mubamo cyangwa n'ibindi mwanyuze? Isi ya none tusigaye tugendera sambamba ahantu hamwe twese bijya gusa tugenda turutanwaho ariko bijya gusa isi ukuntu iri kugenda. Reka twakire the future mbere yuko twakira the future mbere yuko nkwakira. Waramutse wiriwe amahoro amahoro bavandi gira impagarike n'ubugingo. Urabihorane murabihorane mwese bari kuri space, meze mutese wow
ewe nakateye hari ikintu nashakaga kuvuga kuri iyi subject Godfather. Yego. Hari uruhande rumwe Chris avuze rujyanye n'abakire ba bashobora kuba bari inyuma yo kwa host banjye rero muragenda mukanzamurira mukazamuka n'ibidashobotse abantu mujye murekana izamurira abantu mbere yo kuzamura umuntu ari umaze kumucekinga ngo urebe hari umuntu urebe uzamuye ikibazo nk'uyu nguyu ntabwo abantu bose bavuga sanja Chris ntabwo muzaba okay, okay. Thank you sa twakomeje naende kuvuga hari uruhande rumwe rw'abakire Chris yavuze bafite cash bongera iyi uyu mubare wa w'uburaya ariko hari urundi ruhande narwo wenda abantu batajya bamenya ruri inyuma yo kuba uburaya budateze gushira cyane cyane ubu ngubu umuvandimwe Abdul nasanze avuga bw'abana batoya bo muri za gisimenti na hehe kandi abantu ntibakunze kumenya ariko nigeze kubikoraho inkuru kera nkiri umwanditsi nibajije ikibazo cy'ahantu indaya zishaje zijya kirango abantu barabizi ko ubundi abantu bashaka turaya ngo dutembe itoto duto duto ariko iyo indaya zimaze gukura zidafite cya kimero gikurura abagabo zijya hehe niko kujya kuri field rero njyanagiye ntabwo nagiye kure nagiye hariya rwose mu migina njya gushakisha indaya ishaje ngira amahirwe mpura nayo ebana ndi ndayicaza ndayiganiriza nti kushaje utagikurura abagabo wowe utunzwe n'icyo ubayeho ubu ngubu numerewe nabi ati ngiye wemererwa nabi ati murarwaye ati ngurira primus nkubwire iki primus sinakiguze se baragihashye ndicara ndamubwira nti ngaho nsobanurira rero uko indaya zishaje mubaho ikintu yambwiye nta kindi kubera ko iyo umuntu nk'ungu waje mu buraya ntagasubira iwabo aza ikigaragahita kwama kwamira aho ngaho icyo rero akora atumaho twaturumuna twe mu cyaro ndetse yaba atafite n'abarumuna bagatumaho bo mu baturanyi ati nimunyoherereza abana ubu ngubu meze neza narafatishije mfite kashi abana ndabashakira akazi bige kandi bakora abana ababyeyi aho ngaho mu cyaro bakagurisha n'inka ngo boherereje umuturanyi ukomeye cyangwa se umuvandimwe wabo uri i Kigali bamwoherereje abana ngo agende ajye kubitaho ati barabanyoherereza bagera njya kubafatanya bugogo muri gare nkahita mbagurira udukabutura tugufiya n'udusengeri nkahita mbazana ku iseta nimugoroba nkababwira nti mwabana mwe ituru n'ibihumbi bitatu muzajya murya bibiri n'igihumbi ati se tuzajya abana bati none se tuzajya dukuraho abagabo bati nzajya mbaha pase nzajya mbazanira abantu uko rero niko uburaya bugenda bukura abo bana bagenda nibo usanga umugabo witwa Abdul yavugaga bahagararaze ku muhanda bari aho ngaho baba bafite manager wa uri aho ngaho w'indaya ishaje iri kubaha pase iri kubajonga ni ibintu biba bimeze nk'ubucuruzi bw'abantu ni nka human trafficking ni ibintu icyo kintu nakoze ati ni uko nguko abana ndaza nk'abakodeshereje inzu buriya utu tuzu two muri za barinyahe na hehe ubona twabaga ari inzu usanga ari inzu y'ibihumbi nka bitanu ku kwezi cyangwa byakabya bikaba ari nk'ibihumbi birindwi ati ndaza nk'abashyira muri ako kazu nanjye ariko mbamo ebana tukagenda tukajya ku kazi tugacakaza nanjye nahura n'umuntu wasinze wa wundi ubona abantu bose babaye beza nanjye nkamukuramo makeya ibyo rero bikaba bigaragaza ko iyo secret kuzana yo kugenda abantu basaza bakazana abandi bagahamagara mu cyaro bagahamagara mu cyaro niyo yihishe inyuma y'icyo kintu cyo gutuma iki kintu cy'uburaya kigenda kiyongera kandi kitanarangira kuko hari ubukangurambaga bwo buba bukenewe cyane cyane dufite za minisiteri y'umuryango n'iterambere ry'umuryango izamije profe ziba zikwiye gukora ubwo bukangurambaga cyane cyane mu byaro bakumvisha abantu ko ubuzima butaba mu mujyi gusa
abo bantu bakabikurana bakuvaga koko ikintu kishuka abo bana bakaza biruka nabo babyeyi bakohereza abana babazi ko ubuzima buri mu mujyi ari igitangaza aho rero niho hantu ruzingiye rutuma ubwo buraya butarangira nako kantu nagira ngo nze ntangemo contribution kugira ngo hazemo niyo side y'abakire nyine baha abantu bashukisha abantu amafaranga ariko hari nicyo kintu cy'indaya zishaje zigenda ziri cycling'a uburaya mu bana muri barumuna bazo no mu baturanyi ugasanga iyo cycle ntirangira kandi hari icyo Saint-Jacques yarabajije ngo byangiza iki kuri leta kuko leta n'abaturage nkuko Chris yarabivuze kandi ahangaha usanga u Rwanda rurirayinga cyane kuri resources humaines kuko nibwo bukungu rufite iyo umuntu atakaza abantu rero kuyurebye usanga revo ya sida y'ibiswa iri cyane cyane mu rubyiruko ruri hagati y'imyaka 16 na 22 abo ni amaboko igihugu kiba kiri kubura ni resources humaines igihugu kiba kibura niyo mpamvu rero impungenge zo guhagarika ibyo bintu cyangwa se impungenge za leta mu kurwana n'uburaya zumvikana zifite n'agaciro nako kantu nagira ngo ntongereho murakoze cyane abo bafica taragenda hangane gato ya kure badufa what a second the future karame ko numvise ibyo ngibyo si so gucuruza abantu abo bagore cyangwa abo bakecuru izo ndaya zishaje iyo zifashwe bigenda gute icyo ni ikintu cya human trafficking gishobora kuba kitaramenyekana n'ubu cyangwa se kidahabwa agaciro gikwiye ariko niko indaya nyinshi zishaje zimera kubera ko nk'ubu nk'abantu barara inde urabona indaya y'umukecuru indaya ishaje iri aho ngaho yahoze mu burayi ikaba yarake ibiri heheze ni nka bya bindi bavuga ngo tutarabona amayibobo nkuru zikuze ngo z'abagabo uzijya hehe nibyo ngibyo rero niho hantu umuntu yibaza usanga icyo ari ikintu nyine abantu bakwiye gufokasingaho kuko nta ka research umuntu aba akwiye no gusharinga inzego zikaba z'ubucukumbuzi buhabanye na bwa bundi bwa Beka okay thank you so much Chris go ahead njye cyo nashaka kuvuga kuri The Future nkunze ko yaganiriye na The Future buriya tunafite abari muri karite ebyiri ahubwo uvuga ute noneho niki twakora kugira ngo duce intege abakiriya babo kuko bariya bo indayibo ni bake ugereranyije n'umubare w'abakiriya ubona hakorwa iki noneho kugira ngo habeho ko abakiriya babo bacika ngira ngo guce intege abakiriya buriya biragoranye kuko burya ahanini umuntu wifitiye amafaranga ye yakoreye yavunikiye abafite uburenganzira bwo kuyakoresha icyo ashaka kandi iyo yujuje n'imyaka yo kujya muri ibyo bintu by'ubushurashuzi n'ibiki byose ahanini usanga harimo ikibazo ahubwo njye mbona protection yaba cyangwa se ikintu cyakorwa ni uguca intege icyo kintu cy'uburaya kiba bujyamo kuruta cy'abana bajya kuba exploite kuko kubujyamo nyine nuko baba bafite ubwo bukene cyangwa se ayo mafaranga bagiye gushaka buretse ko hari n'abantu bikundira ubusambanyi bisanzwe bigira mu buraya atari uko hari n'ikintu babuze ibyo rero mbona ikintu umuntu yafokasinga ari ukwinjiza muri abo bantu bajya mu buraya ikintu cyo kuba babureka cyangwa se bashaka ibindi bajyamo cyangwa se bakaba bashakirwa ibindi bajyamo ariko umuntu witwa ko ari umukiriya kujya kumukumira byo bishobora kugorana kuruta gukumira abajya mu buraya bishora mu mwuga w'uburaya njye impamvu nari nkubaje gutyo have been Morocco namaze nk'amezi 6 muri Maroc muri Maroc umuco waho cyangwa itegeko ribigena baba bazi identite yawe niba bazi ngo Crese nta mugore agira ntango Crese ashobora gutahana umukobwa nta mukobwa wagusura kuri hoteli naho uba kuri apartoma babonye haje umukobwa akaza kugusura atari kuri restaurant atari kuri hehe
ni ukuvuga ngo polisi barayihamagara direct. Ibyo rero twebwe sinzi ko hariya byashoboka. Na ikindi hariho gushyiraho ihame ndangagaciro ku buryo byigishwa kugera igihe umuntu wese azajya avuga ngo ngize ibyago bakamenya ko nanjye mba muri biriya. Naka kazi ndakabura donko bikaba ari ikintu giteye isoni. Ni ukuvuga ngo biriya bintu byacika intege. Ariko ikibazo dufite ni uko muri bamwe mu bashyiraho ayo mabwiriza ngo ibyo bintu bikorwe nibo bashobora kuba harimo ari nabo nanone bakiriya babariye abantu. Ariko ndakubwiza ukuri ko habayeho kuvuga ngo ibi bintu ni urukoza soni umuntu wiyubashye, umuntu uri mu nzego za leta, umuntu uri muri ONG, umuntu ugize gute uzajya ufatirwa muri iki kintu cyakagikekerwamo. Demande yihuse kandi urabihanirwa gutya byacika intege. Ariko niba nka bya bindi byabo twabonaga asha defisha ikintu wenda tugeza numvaho ibiriya yumvise ngo se leta yabatwara iki igihe bavugaga ngo hari wavuze ngo bafunga mu byumweru bakabarekura. None se mbwira nawe usibye kwaca intege gutyo mbwira nk'ikintu wajya kubwira izo ndangura zikatira imyaka itanu se ngo abakobwa babinye bambaye ubusa ngo ahantu ngo muri prive muri private ngo leta ngo yafunze imyaka itanu ngo yabakatira imyaka itanu. Sisi numva niho hantu ugenda mbwire ubaye nka leta wowe wabafunga ubabwira ati mbajije iki cyaha cyanditse muri iri tegeko. Ngira ngo ahanini Sandrake mbona hakwiye cyane cyane buriya no guhana ntago ari iyo priorite cyane leta ishyira imbere, ahubwo ishyira priorite ya niyo kwigisha. Ni nayo mpamvu habaho no mu nshingano za RIB habamo ikintu cyitwa ngo gukumira abantu bakumva ko bakabanza gusobanukirwa no gucengerwa n'icyaha bakacyumva bakumva ko kugikora ari ibintu bishobora kubagiraho ingaruka zikomeye. Numva ari cyo kintu abantu bagakwiye gushyiramo imbaraga nyinshi. Ariko burya nuko rimwe na rimwe nk'ibi biganiro tuba dukora hano usanga turi gushaka guhana umuntu wahanutse, turashaka kurebera ku bantu nyine bamaze kugwa mu buraya. Ariko buriya ba prince nibo bazi ikintu cy'umuco cyane, wenda baza no kidusangiza. Ariko ibintu byose bipfira mu rugo, ngira ngo bipfira mu burere ababyeyi baha abana, bipfira mu burere dukura mu rugo. Buriya iyo umwana yakuze yumva ko adahabwa, atumva ko hari ibyo agomba kuziririza, atumva ko hari ibyo agomba kwirinda, atumva ko hari ikizira muri we, niho usanga akura agashaka kubabaje cyangwa se agashaka gushaka ibyo gushakira mu zindi nzira nk'izo z'uburayi. Icyo kintu rero numva twanarebera no mu mizi, kuko usanga ariho biba byapfire kugira ngo tuze kugira abana baza maraya. Ababyeyi ugasanga hari ibyo bimye abana bagashaka kubyiha bakiri bato, mu gushaka kubyiha bakajya gushaka ubushobozi mu buraya. Ibyo byose ni amafakiteri amwe n'amwe agenda atera ibintu nk'ibi, bikaba bisaba rero ko ari ukwegeranya ayo mafakiteri yose noneho umuntu akayakubitira mu mizi kugira ngo bibe byagabanura mu buryo burambye. Naho guhana byo umuntu ushaka nta na rimwe ndabona gukaza ibihano bikuraho icyaha burundu. Niyo wavuga ko uhaye umuntu imyaka icumi kubera uburaya ntago byabugabanya, ntago byabumara, bishobora kugabanya ariko ntibyakuraho uburaya burundu. Kongera gukaza ibihano ntago bikuraho icyaha rwose. Ndumva ko nakongeraho ntibyoroshye, ntago byoroshye ariko I am proud, nothing money down. I don't want to go to the mountain. We use it for our business. We use it in the mountain. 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 We use it in the m
Okay. Hmm. We have to come back with your number. When does the back of someone guy, come up and listen to the keyboard and genuine. Let's say. Niba bakubwira ngo aba batipe bararakara bwa tinyamirambo nyamirambo umvu No. Hallelujah. Katika jina la Baba. Niko ibi bintu ntekereza ko bibuze guhagarikwa kandi byanahagaritswe no gushimira. Ko byahagaritswe. Urumva? Ntekereza ko ari cyo cya mbere kandi dushimira n'ababihagaritse. Hanyuma mujye mubyuka mu byamagane niba ari n'ibyapa niba ari na flyer baravuze ko hagomba kuba flyer ariko haraza space iza kuzamo abanyamategeko bazadufasha ejo hanyuma noneho tubivimuzi tubisesengure ba future bazaze baduhereza ubwo butumwa bazatuzanira ubwo butumwa bw'ibwizo ndazishaje ntabwo nari nzi ko hari izindi zishaje ntabwo nari nzi ko hari n'indi zishaje kabisa Fidele Yes, njye narifite agatekerezo gato. Uriya okay biragoye kugira ngo abantu bacuraya kuko harabo bwinjiritse. Kuzifunga abantu bafite business z'utubari n'utubyiniro kandi abo barasora. Ahubwo njye numva ikintu leta yakora cyiza. Nuko bakorera mu makoperative bakabashingira amakoperative bagashiraho n'umusoro. Bikajya bikogwa neza n'abantu bujuje imyaka. Ariko ntabwo wabyuka ngo ubwire abantu ngo uburayi ugiye kubukuraho no bafate ukuntu bafashe bazunguzayo bakabubakira amasoko nibafate n'abantu bakora umwuga w'uburayi babukore mu buryo buri professionnel kuko uburayi ni umwuga harawo butunze mwe muri Canada no muri America mufite abantu benshi muzi butunze bakugira ngo babase naba bafinageza base nabagira ahubwo nibabishire bikogwe neza ku murongo ngomba ari cyo cyagira ariko ubundi babareke murakoze Toka stan. Munyumvira hakanda. Ngaho yiri kirenza. Uyu nguyu. Yereka ngira icyo ndenza. Musore muwandi, Fide. Yes. Hello? Uti na akazi. Fide ni umukiriya mwiza. Na? Ayu, uburetse gato. Can you be proud of uburetse gato? Uburetse gato, Fide, fungura mike yawe. Fide. Nayifunguye mu Rwanda cyane mu Rwanda nizere ko muri abo bazafungura uzadufasha ukaduhereza abakiriya ba mbere bashiki bawe bakaza bakaba abakozi ba mbere are you ready shama mase ko
mama ko nta mukobwa yabyaye iyo mpamvu uri kuroba bashiki bacu nyakupfawe nuko nta mushiki wawe ugira ubwo urashaka okay bashiki bawe bahari wabarefera bakajya gukora ko kazi okay ari bintu the future yavuze reka mbanze nkubwire wowe niba nubwo wihakanye bashiki bawe imana yawe ntabwo umuntu asobanura igitekerezo cye wihakanye bashiki bawe byonyine wihakanye bashiki bawe urambwiza ukuri gahira barahire niba nta bashiki bawe ugira tuganire nk'abagabo tuganire ikintu gishobora gutuma urambwiye ngo nta bashiki bawe ugira kuri igitangaza oya va nkubwire nkubwire uvuze ko leta yabikora ikabishyiraho gahunda urukumva bikaba akazi tututututu kugira ngo tubigire professionnel sibyo yes abavandimwe bawe nabo mufitanye isano ba hafi b'abakobwa beza barimo ukabazana bakababona akazi ko abenshi n'abatwa nta bashomeri ufite bashiki bawe cyangwa mufitanye isano ntabwo nakwinjiriye umva bari ubishimye turashize ubishimye akabona nicyo cyamwinjiriza none kubera ibintu bidasaba certificate bamureka ko amasaha uramutse ubonye akazi bashaka umwana w'umukobwa ko ufite abo muvukana benshi wahita uhamagara ugahita uhaha ako kazi par example tuvuze nko wenda nko muri Serena bakeneye abantu bazajya bahemba 500,000 uburayi ni amafaranga menshi bazajya bahemba 500,000 cyangwa 600,000 cyangwa miliyoni ku kwezi mushiki wawe ndabizi ko wahita wirukanka niwe watwara wa mbere cyangwa umubyara wawe so uko wamutanga reference ukaburi gutanga recommendation ko ahubwo leta yabikora neza bikaba akazi aka kazi wakarefera mushiki wawe yes yes or no awi abonye ari aba so urumva rero ibyo uvuga niba ugeze aho wihakana abashiki ukavuga ko nta nabo mama wawe yabyaye kuko nkubwiye byonyine ndabizi no mutima urandakariye kandi nawe akabishimye ikibazo nuko wajyanamo abana badakoresha imyaka 18 ariko umuntu nimba ari mukuru urakoze cyane none se abo mufite bajya kwibagisha hanze bakaza bakubaka ama etage si uburaya bakora ko mutabavugaho nduba na accent yawe utari n'umunyarwanda none se ndabizigira kategori ukora uburayi wese ni uburayi bubu buri VIP bubu buciriritse uyu mugabo ni igitangaza wihakanye bashiki bawe kuko utumva wabahuza n'icyo kintu ariko ukagira abantu inama kugira ngo bagiye babe uri igitangaza Fidele nta kundi nyine nkuzungurije umutwe njye navuze ngo oya aba kugira ngo bikogwe mu kavuyo byahabwa umurongo niba bitware muri leta zunze ubumwe za Zamburi ibyo turabyamaganye ntibikwiye nta na gato ibi ngibi twabivuze none se tugenda gakya twumvikane sibyo first of all tugomba gushimira inzego dushimira inzego zafashe wa iya mbere zikagira gute zigaca bino bintu bakohereza izo pandagari bagafunga izo ngimbi n'abangavu n'abasaza erega ibi ngibi bibiri nta nubwo nuko bafashe hariya urumva twaje kongekana kuko biri henshi kandi barakomeza babifunge kumva barakomeza babifunge kuko ntabwo bikwiye naho ibitekerezo byanyu bitewe n'ibihugu murimo uyu munsi reka mbazungurize umutwe ababwire ati ibi ngibyo ntibishoboka mu Rwanda rw'uyu munsi reka dukomezanye na future ngice yombi none se good fact reka nkubaze akantu gato uzi ko hari ama NGOs ashishikariza abantu b'abagabo gukora ibintu by'ubutinganyi bakanabahemba nguhe fact nge nguhe naho ubushakashatsi bwakore aba joining ntabwo ari Rwanda aho Rwanda akajari gabura abantu ubona ko nababaye oh yaso umuyumbe nkawe koko urashyigikira ngo bashake basha the future bajya mbere ibintu Fidele avuze binyibukije umuntu mu nteko wavuze ngo wabajije premier ministre ngo nyakubahwa minisitiri w'intebe ngo bariya abana biba bakoresheje ikoranabuhanga ngo nta kuntu aho kubafunga ngo mwabarekura mukabaha akazi ngo bagakoresha ubuhanga bafite mu guteza imbere igihugu ngira ngo n'ibyo bintu birahuye neza neza kumva ko ushobora gufata umujura ukamuhemba akazi ni ibintu biri bizarre kuko uru Rwanda cyangwa se kino gihugu kikiriraye kuri resources mbere nk'uko nigeze kubikomozaho ko wakwifuriza umwana w'u Rwanda gukora koperative y'uburayi aho gukora koperative y'ubuhinzi cyangwa y'ubwubatsi ni ikintu uhita wumva ko ntago gisomye neza
niyo mpamvu nanjye ngufashije kumuzunguriza umutwe Fidele. Abana b'u Rwanda, abakobwa b'u Rwanda bakwiye, hari ibyiza byinshi bashobora kujyamo bitari ibyo kujya kudandaza amagara, kuko uwo mwuga sinzi n'ahantu wanditse, sinzi niba ari umwuga wagira n'ubwishingizi. Umuntu akazagera mu zabukuru akenjoyinga pansiyo yarakoze uburaya, sinzi ibyo bintu ni ibintu ntago waburera, ntago wabutegura ejo hazaza h'abanyarwanda. Ni ibintu Fidele avuze yarakwiye kuretira parole, ariko muri freedom of speech reka tumubabarire. Yego Fidele we. Fidele, hari koperative z'abahoze ari indayi zihari, uzagende ubaganirize wumve ubuhamya baba batanga. Hari iri Huye, Rwamagana, Inyamirambo, leta irimo irabafasha ngo basubire mu buzima busanzwe, bahura n'abaganga kubera hungabana bagize. Noneho rero uzagende ubaganirize, numve ko rwose wakongera gutanga inama yo kuvuga ngo bakore koperative. Nabo uvuze ngo bajya Dubai bakibagisha, uzarebe Dubai potapote, ubanze urebe uko bimeze, uzarebe izo video urebe, uzaganire nabo wumve. Hari ufite iyo etaje ariko adasinzira, anywa droge yenda kwiyahura agapfa imburagihe, nawe umubajije ntiyakwifuriza umwana we ko icyo yakijyamo. So rero bujye nunaba umukiriya, hari ukuntu ujija ku mucuruzi wawe ukamuganiriza, ukamubwira uti ariko iki kintu nagishoramo mbaye byagenda gute, ukareba ukumva ikintu. Naho rwose njye ntabwo nashyigikira ko mu bwenge dufite ari ukuvuga ngo hajyeho koperative ngo y'indayi ngo zibikore bizi zisore, bageze bakabigisha ikinimba no kubyina umuco nyarwanda, ko abakobwa bacu bazi gutega amaboko bose byibura, bakajya bakabyaza umusaruro impano yo kubyina aho kugira ngo bajye kuba indayi. Ubwo baye umwe na Sanjake. Sasa mwanyumvise nabi. Jyewe navuze ngo aba bari ku muhanda nta kuntu baganirizwa bagashigwa mu matsinda, noneho bakajya baganiriza ku buryo bashobora kubivamo ariko babafite hamwe. Ibyo byose ijambo umusoro ryavuye he n'ikarita na koperative? Oya nakuze ngo gusaba imbabazi ntiwarenze umurongo. Saba imbabazi wakubwiye ku mugabo ntigitangaza. Yewe halo, okay, imbabazi ndazisaba, turaziguhaye, wari ukoze cyane, murazimpaye. Hello guys, I would like to comment on this one. Vuga ikinyarwanda. Mumbabarire gatoya. Okay. Muri Ameri, muri Nigeria, uraho ari? Ntabwo ndi muri Nigeria njyewe. Nitwa Aline. Ego. Nkorera Dubai. Turashize. Yeah. Komeza. Nkora muri real estate. Okay. Yeah, I'm a property manager muri Golden Gateway Real Estate. Okay. Mbonabonye iyi topic imaze iminsi igenda ibijyanye n'abakobwa babyina bambaye uko bavutse, bambaye ubusa amagara bambaye ubusa. Ni ibintu bibabaje ku Banyarwandakazi, kuko ntabwo nari nzi ko no mu Rwanda ibintu nk'ibi ngibi bishobora kuhaba. Nkanjye nk'umukobwa ni ibintu bibabaje kuri njyewe, ndetse ni no kwica izina ry'abakobwa bakorera utuzi hanze mu mahanga. Igituma nsabye Godfather ngo ntere comment kuri ibi bintu ni uko hano muri Dubai akenshi ibintu bigira hanze nibyo bahita bazana naho ngaho mu Rwanda. Nkanjye ukora muri real estate akenshi nkunda guhura n'abashoramari benshi pe bashoboka, kuko inaha amazu ni industry y'amazu, nicyo kintu gikomeye cyane muri Dubai, niyo industry ibamo amafaranga menshi. Rero bigatuma abo bakire bahura bakora amapati, bagahura n'abakobwa batandukanye bo mu bihugu bitandukanye. Hari umuntu uvuze ibintu bya Porta Poti, ni kesi ndende yabaye hano Dubai,
sinzi niba mwumva ikintu kijyanye na portapoti n'ubwa mbere mu urayidusobanurira. Okay, portapoti dufite siwe sitwe tukuzanya ni wowe wizanye. Tugufitiye ibibazo ibihumbi n'ibihumbi tugiye kukubaza. Njyewe ndabisubiza nta kibazo. Ndabisubiza kuko nta kintu cyo guhisha kirimo. Urakoze cyane. Ndanababaye cyane, mfite umubabaro mwinshi. Ibintu bijyanye na portapoti ni umukire araza akakugura akaguha amafaranga wumva ushaka. Yamara kuyaguha we ugatega umunwa akakwituma mu kanwa. Uretse gato nshuti yanjye. Bantu muri aha ngaha nimuve mu turimo tw'amaboko mushyiremo ekutere muzicomeke kuko ibi bintu twashatse kubivugaho ubushize bari batwishe. Ndashaka muze mwumve. Aline portapoti nukwitumura ntabwo ndi butinde ni ukuvuga ngo uyu munsi twaje twariye karongo Aline iryo jambo ongera uritubwire hanyuma urisobanure mu kinyarwanda risobanuye iki hanyuma ufate umwanya wawe fungura mike ubundi poti nyine ni urabona po y'abana tu po y'abana ni ukuvuga ngo portapoti ni po igendanwa ni po igendanwa hanyuma noneho umugabo niba yaguhaye amafaranga yiwe yakwishyuye ibyo ari bugusabe byose ugomba kubikora harimo no kukwituma mu kanwa iyo kesi yarabaye hano muri Dubai biba ibintu birebire kandi bikomeye ku buryo abapolisi bo muri Dubai byabaye ibintu byageze no muri government abo bantu barabafunga benshi bari baturutse za Saudi Arabia ni bano barabo bari baturutse za Saudi Arabia za Liban baba bafite amafaranga ari abakire ku buryo udashobora kwiyumvisha kuko niba umukiriya aza akagura villa ya miliyoni 32 z'amadirham cyangwa miliyoni 100 ngahe aho bitaza Pam Jumela abafite amafaranga rero abana benshi cyane cyane byatangiriye mu bano bakobwa bo muri abamoroka akenshi bahano nibo indaya nyinshi hano Dubai nabo muri Morocco na Russia b'abazungu ndaba Nigeria ego hano muri Dubai uzabona umukobwa ari kuri Instagram afite ukabona arasa neza agendera mu modoka nziza aba muri apartment nziza ariko umwuga akora ni uburayi akabwamamariza kuri Snapchat hano Snapchat iyo ukoresha iyo uyiriho abenshi babazi kuri indaya n'umugabo yakuvujije kuri Snapchat hano akenshi abazi kuri indaya ahita ajya kuri direct ahita ajya kuri topic akubwira icyo ashaka naho muri buhurire nanubwo atinya no kukoherereza ifoto yambaye ubusa kuko njye narabigerageje kujya kuri Snapchat kwa kundi ushaka kwifatira amafilter amafoto wajya ahantu heza ntangazwa no kugenda ubugenda ubona ama request ariko ukabona ni ibintu by'uburaya biberaho hano Snapchat biberaho uburaya umuntu ba Dubai hano yambera umuhamya ntabwo ndi kubeshya niba hano harimo abantu babaza Dubai njye mpamaze imyaka ine hafi itanu nkorera muri iki gihugu komeza tuguteza amatwi abakobwa benshi rero hano kubera ubwo buraya bwafashe indi ntera ntabwo batinya gukora amanuza ama night party mumbabarire ni muri office abantu bari gusakuza reka njye mu ahandi hantu njye muri meeting room mubishatse nashyiraho na video ntacyo ubwo rero ugasanga abakobwa benshi bajya mu mapati night party izo night party iyo zibereyemo usanga harimo n'utubwa utuno tubwa n'udushiwawa n'uduki ugasanga hari n'abakobwa batwita chiwawa kipapi munyonyo twa tubwa nyine tuba turi tunzinya baratubarongoza ugasanga umukobwa muhaye 25k dirham ni amafaranga menshi ushyize mu manyarwanda akemera kurongorwa n'imbwa
njyewe reka nkubwire hari umwana w'umu Nigeria hano yarafite umu boyfriend uturuka muri Cyprus baje gukodesha inzu muri company yacu ewana bishye one check in one check hano muri downtown kuko office yacu iri hano muri downtown mbaza umukobwa ndamaza ndise uyu boyfriend wawe nibi kuko tukubaza information zose contract urayishyira mu mazina yande nibiki nibiki umugabo arambira ngo muyishyire mu mazina yanjye in case uyu mukobwa ari wumuzanira ibibazo ndamukicking out ndanyire ndamwirukana mbaza umukobwa nisa akazi ukora naka arambira ati wapi ngewe ndagenda nkaguma mu nzu any service asho is service yari yose akeneye nkayimuha arangije arambira ngo yazanye n'abagabo na yazanye n'abagabo batatu b'inshuti ziwe barangije bamuraraho ijoro ryose ariko nako byamubujije gutwara amafaranga ibihumbi ijana by'amadirhamu ni amafaranga menshi ku mwana w'umukobwa utagira ikintu akora mu gitondo nta kindi kintu akora abyukira muri Burj Khalifa Dubai Mall agafata amafoto nta kindi kintu akora abanyarwanda kazi batangira kuza kubona njya mpabona n'abanyarwanda kazi kandi nzi b'abasirayi queen birirwa biyamanza aho ngaho kuri ntuza kuri YouTube ndababona I am telling you hari restaurant nyinshi bajya bariramo hano za Dubai Mall havuga amazina yawe meet your Mike Sanja Sanjake, my friend, we are here turimo gufata testimony kandi hano harimo no gukebura. Arine mbere yuko avuga yanyandikiye. Yamaje kunyandikira, fata umwanya wo kugira ngo tumutege amatwi. Fata ijambo hari umuntu kuvugiramo. Yes. Yeah, hano ushaka kubona indaya zituruka mu Rwanda, abaslay queen ukabona n'abagabo bari kumwe. Wazasura ama restaurant yitwa za Doll aba muri Dubai Mall, za Selavi na Dubai Marina naho ariko cyane cyane hano downtown niho bakunda kuba bari ugasanga hano ikibazo cyaravutse abanyarwanda kazi abagande babaye ikibazo muri Dubai kuko usanga iyo ugiye hano hari ahantu barangurira abanyarwanda benshi iyo baje guhaha bitazadera iyo ngiyo usanga bo banahagaze ku muhanda amadiramu 20 none ukabaza umuko nge hari umukobwa nibarije ubwanjye ndamuhagarika ndamubwira nti mbabarira umbwire niba ushaka akazi ngewe nkaguhe muri company yacu bari bakeneye umu office boy umuntu utanga icyayi ukora coffee ibintu nk'ibyo ngiye ndabwandi nawe wabikora uzi ukuntu yansubije yarambwiye ngo ntago nshaka kwirirwa ngo nkorera abantu meze nk'umugaragu ndangije ndamubwira nese ari ukuba indaya ari no kuba umugaragu wahitamo iki nge nkeka ko ikintu gikurura uburaya harimo n'ubunebwe harimo no gusuzugura umurimo wari wo wose umuntu aguhaye kandi utanga amafaranga cyane cyane hano mu mahanga njyewe naje muri Dubai ababyeyi banjye barambwiraga ati oya ntago bishoboka ko wajya muri Dubai abantu bose bagiye muri Dubai babari indaya ubu urumva icyasha dufite bazi ko abakobwa bose bari muri Dubai twese twabaye indaya kandi twe dufite career bikatwicira izina aya basireyi kwini b'abanyarwanda bazina bakaza bakabeshya abana b'abanyarwanda ngo barakora aya mafaranga bayakura mu busambanyi nge mbihagazeho 100% ntabwo uzambwira ngo umukobwa yubatse etaje ya 500,000 atasambanye erekana niba kuko hano muri Dubai ufite business ubugomba kuba ufite trade license urumva nta trade license ufite uzanye n'umugabo arakujyanye muri Dubai morago araguhaheza Louis Vuitton zaki zose n'ibiki ugeze mu Rwanda uraruye umwana w'umukobwa nuraruye umwana w'umukobwa azashaka kuba nkawe ashaka amafaranga mu buryo bworoshye namara kuyabona mu buryo bworoshye nibwo azatangira ku implementinga ibyo abona mu mahanga aho ngaho mu Rwanda atangira avuga ati kuko hano muri Dubai hari utubari hanakabari kaba Marina Dubai Marina okay winjiramo muri couple gusa iyo mutari couple ntibashaka kubemerera kwinjira kuko haba harimo abakobwa bambaye uko bavutse nk'ibyo byo mu Rwanda ni ukuvuga ngo utari kumwe n'umuntu ntabwo bashobora kukwemerera utari umugore n'umugabo ntabwo bashobora kukwemerera rero hari ibintu byinshi barimo barakura inaha bakabizana mu Rwanda kandi mu Rwanda ibyo bintu ntabwo na rimwe leta y'u Rwanda ishobora gushyigikira ibintu nk'ibyo kuko birimo birica abana b'abakobwa sida yabaye nyinshi hano muri Dubai nyinshi bimwe bishoboka kuko
nk'ubu ngubu UAE United Arab Emirates yakuyeho irimo irabaninga amaviza mu bihugu bitandukanye za Maroc za bino bihugu kuko harimo abakobwa b'indaya nyinshi ndaya ba Maroc aba Rusia abanyarwanda aba Nigeria abo bakobwa rero b'abanyarwanda kazi babasireye ibirwa baza kuma YouTube bakavuga ngo bafite ama business bajye batwerekana ama trade license basa abana bacu bavuga ati dufite role model akora iki ngiki role model wacu afite many business ariko urajya kuri Instagram urabumwe umu influencer umu influencer wahehe uraza hano ugasambana n'imbwa uraza bakakwituma mu kanwa kuko porta pote na amafaranga menshi nibo umwarabu yaguhaye miliyoni iye imwe hari ubuhamya no kuri YouTube nuko YouTube ishobora kwenda yarasibye iyo video simbizi nimbona link ndibuze kuyohereza Godfather arebe umwana w'umukobwa yarimo aratanga ubuhamya w'umu Nigeria avuga ukuntu bamuneye mu kanwa akaba birwaye kugeza isaha bafite ikibazo cy'ihungabana n'ubundi burwayi bamuteye kubera icyo kintu cyamubayeho ntabwo aya mafaranga bakora mu buraya abashimishije ahubwo aba bakobwa bitanga na ba influencer nibabwiza ukuri abana b'abakobwa babafatireho urugero niho hazaturuka abangaba barara bambaye ubusa imbere y'abagabo ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye ubwoba aba basireye nibagabanye kuza Dubai batwicira amazina twe dufite career njyewe nakoze muri RBA ndi umu producer w'ikiganiro waramutse Rwanda mvayo ngiye kwiga China mbona masters mitanizira Dubai ngira amahirwe mbona akazi mpindura career ariko abantu baza Dubai babakobwa buri wese bakumva ko umukobwa suri Dubai yaje gukora uburayi this is not acceptable ntago ibintu tuzabyemera leta nifata umurongo ukomeye mu gihe bagiye guhereza visa bagiye muri immigration bakabwira umukobwa tugiye Dubai nabanze yerekana ikintu agiye gukorayo yerekana umucuruzi bavuganye ugiye kumuhahira yerekane buri kimwe cyose yerekane ibyangombwa byose babone kumuha visa otherwise ubu buraya burakururuka babuzane mu Rwanda abana bose bo mu Rwanda babakobwa nta n'umwe ugishaka gukora barashaka kwibanira n'abagabo no kuryamana nabo ni yo comment nari mfite mumbabarire mvuga nze nababaye nuko bibabaje narakumvishe banyandike nagomba guhereza umwanya so reka nkubaze ikintu kimwe baza aba bantu ubundi iyo baje bashikira hehe baza bafite commande kuko Dubai ni umujyi munini cyane biragoye kujya umwana w'umunyarwanda kazi cyangwa umugande kazi yisange yahagurutse akaza Dubai nk'umuntu bigenda bite bisanga aho bate bakirwa nande bigenda bite turashaka kugira ngo tumenye ubundi aba bantu bashyashya baza bisuka bigenda gute exactly okay hanyuma icya kabiri ibi bintu ni imigenzo yabo gukora ibyo bintu ndi kumva bitanavugitse kubituma mu kanwa no birababaje birababaje sobanura kuri ibyo bintu bibiri icya mbere aba bana baza bashya baza bate ikindi cya kabiri ni gute ibi bintu babikora nk'umucyo bikorwa nabandi babikora bate ese bikorera abanyafrika gusa cyangwa nabo bantu nabo bakobwa b'abarusiya barabibakorera okay reka nsubize ikibazo cya mbere ubundi iyo tugeze hano Dubai hari abantu mu mwarabanye ugasanga umuntu arakwandikiye arakubajije ngo wageze Dubai gute ariko ubundi normalement kuza Dubai umbabarire wenda ndashaka gusubiza ikibazo cyawe kugira ngo wumve unyuzwe kuza Dubai uba ugomba kuza wabanje kuba wabonye akazi mu buryo bwo ngiye kuvuga mu buryo bwemewe n'amategeko ubundi uba wabonye akazi umukoresha wawe akakoreza kontra ukiri mu Rwanda aga processing visa yawe y'imyaka ibiri yamara guprocessing visa akakohereza n'itike yamara kukohereza itike ukaza ukajoining a company baba baguhaye na accommodation ariko niyo abandi iyo baje hano nk'aba banyarwanda wenda baba baje gucuruza n'iki bakarabaza ngo baje gukora akazi k'ubukomisiyoneri hari ababa barahamaze igihe kinini noneho we akambwira ati wowe ngwino nkujyane Dubai hari ahantu nzi akazi uri kumva noneho mbese nguhe link nguhe passe na uzaze utujoining yahagera agasanga muri Dubai ntabwo ushobora kuhaba udafite visa ntibishoboka Dubai kuhaba udafite accommodation none ugasanga wa muntu ugutumiye aba muri accommodation isharingwa n'abantu wenda nk'igihumbi kuberako abo bose baba bari muri overstay
noneho bakabyuka mu gitondo bakajya gutega indege, babyita gutega indege, ajya nyine ajya gushakisha, azenguruka mu makampani ashakisha akazi. Abo nabaza muri ubwo buryo, we akambwira ati wowe wishakira itike, wishakira n'akaja do poche gakeya, aho kuzaba nzahagwa. Noneho yagera ku kibuga cy'indege, wa muntu akamukwepa, yamara kumukwepa akaba wenda akavuga ati hari ahantu bandangiye, wenda abanyarwanda benshi bakunze kuba bari dera aho bacururiza za Bania Square aho ngaho, noneho reka bari hongya nshakisha, akajya wenda akishyura nka hoteli nk'iminsi nk'ibiri nk'itatu, akabakubitanya n'ibigabo byinaha bitagira umutima, akaba murongoye ijoro rimwe, undi akamurongora irya kabiri, undi akamurongora irya gatatu. Abo nabaza mu buryo butemewe n'amategeko. Ikindi, diaspora ya hano ikunze kubuza abanyarwanda kuza hano nta kazi kabazanye, kuko dufite amakesi menshi y'abana b'abanyarwanda bagera hano bakabatekera imitwe, ugasanga babaye mayibobo. Rero wasanga babaye za mayibobo bikananiza government ukuntu babacyura, kuko benshi baranabadeportinga baturuka muri ibyo bihugu. Noneho ugasanga umuntu arakubeshya ati zana amafaranga miliyoni imwe y'amanyarwanda ngushakira akazi, abo bakomisiyoneri akamushakira akazi. Ariko rero yugize amahirwe 10% nibo bagushakira akazi, ariko abenshi barabaskaminga, kandi ugaskamingwa n'umunyarwanda mugenzi wawe, wagera inaha ukaba mayibobo ugatangira kwiyaranja. Nuko abenshi baza mu buryo butemewe n'amategeko, ugasanga umukobwa yikorera akazi k'uburaya, abwiye mugenzi we ati ngwino nawe nguhe pasi, agasanga yamuteguriye abagabo, wenda akamubwira ati iri joro ugomba kunyishyura commission, uraryamana n'uyu mugabo umpe kuri aya mafaranga. Nuko bigenda bihererekanwa, nuko bisigaye byarabaye. Ikindi warumbajije cya kabiri, Abarabu ntabwo bakunda abandi izindi nationality. Abana benshi bakorerwa ibyo ngibyo byo kwitumwa mu kanwa usanga ari abirabura. Kuko mu Rusiya abarusiya akenshi usanga ari indaya ziri VIP zo ziza kuri komande. Usanga we afite inzu, afite umugabo, agakorera online, afite, kuko hano bagira hano haba racism, hano haba ikintu cyitwa ironda ruhu riteye ubwoba, ku buryo abirabura baratureba bakabona turi nk'imyanda, ariko indaya yo mu Rusiya iba yiyubashye, bo baranegosiya n'igiciro. Kereka wenda nk'iyo ahuye wenda n'umupono star, akaba ari bo wenda banegoshiya bya bindi byabo, ariko ubundi ndaya z'abarusiya n'igihe muhura gutya ukabona akora no muri kampani runaka, kuko nk'aba agent benshi bo muri Dubai usanga ari abarusiya kaza, abenshi baba ari n'indaya. Ngenda bivuga as a witness, kuko hari abakobwa dukora n'aba barusiya bakora mu ma developers, bakorana n'aba developers, kuko hano tugira bo bita developers bubaka amazu tukagura tukanagurisha, ugasanga bo baba ari aba hotels bagakora akazi k'ubu hotels, akaba ari naho bakururira hehe abagabo. Rero iyo uri umwirabura ntabwo iryo soko uribona, niyo mpamvu bajya muri ayo masoko aciriritse, akabona amafaranga menshi ariko yakoze ibintu bibi. Hari umuntu ufite ikibazo abazarine? Godfa ni yari ngirewe ngirango ni utuntu nka nubwo tuvuzeho mbana navuze kuri porte narinzi ko yacitse, ariko oya nagira acika neza. Ikindi nashaka hari akantu nashaka kukubazaho, reka tuvuge ibyo iwacu mu kagari iki mu Rwanda, no kuvuga ngo aho ngaho hari miliye y'abakobwa baturuka mu Rwanda n'abakobwa b'abanyakenyakazi n'abagize